Boss, sorry. Şimdi Boss, none se ko nabonye watinze kwa muganga, muganga yari arimo arakubwira iki? Muganga rero hari amakuru meza yambwiye. Muganga yambwiye ko ngo hari abaganga ngo bajye kuva i Burayi mu mezi 3 ari imbere. Buriya amayirande arambwira tuzaze kurebera ko hari ikintu bakora, ariko wenda ageze ambwira ati nta bantu bo kwizera 100%. Yambwiye nyine ngo waza ukagerageza, ngo abantu baba bavuye hanze ukagerageza ngo twarebe ko hari ikintu byatanga, ariko ntabwo ari ikintu wenda yambwiye ati ni 100% twizeye ko hari ikintu bagufasha. Boss, rega buriya abaganga bo hanze baba batandukanye n'abahariya, we byizere gusa bashobora kuzagufasha. Ubonye wenda nkumva sinzi uko nkibonye, ni uko bazanye ibintu babishyira ku maso, numva barimo barimyoza, ntibaza ndetse barimyoza babonye iki mu by'ukuri. Ibintu bari bancometse ku maso by'umweru n'ibintu by'ibisinga bifite akantu k'uruziga, baje bagafatisha hano ngo bumva bimwe barahita bifata, bonaho ibindi babicomeka ku maso, nkumva barimo barimyoza bongorerana, nicyo kintu cyabaye nk'ikintu cyanciye intege. Aya bose humura, ubwo bakubwiye iyo baza kubona ari ibidashoboka bari kukwihorera bakagusezerera, ariko ubwo bakubwiye ko uzategereza randevu y'abari abaganga buriya bazagufasha wowe. Ariko Margaret, iyo nagushimira ko watumye nongera kuva mu rugo nkatembera mu mujyi, nkumva umwuka wo hanze bya mbere nk'agatangaza, ndumva ngarukanye morali, ndumva nishimye, sinabona ukuntu nabikubwira. Basi buriya gutembera ni byiza, urumva utaruhutse mu mutwe, nibyo mba nkubwira, wowe jya ureka guheranwa n'agahinda, dutembere urebe, kuko iyo uvuye hamwe ukajya ahandi uba wumva uruhutse mu mutwe. Ntako bosi, kano ni agace kakuciye hose. Ntibiki, usanga babona negamye kwa muganga. Bosi we humura, jya uba relax, utembere, ugende wumva nyine mu mutwe hari gufureshinga, nubwo utareba ariko ugenda unumva abantu, apana guheranwa n'agahinda. Tugende ujye kunshakira icupa rya byeri ndenzeho. Nawe byeri yawe. Ubona n'agacupa gakonje ntagotomere pe. Ariko urumva umeze neza cyane noneho. Isaha rwose. Bose akirongera unyweho, ndabona inyota ikwishe kandi urimo uranywa gake utereka. Bose ariko ugira ugabanya n'izo nzoga za wisiki, ntabwo ari nziza. Impamvu rero ubona ntakunda biriya biyoga by'ibifuro, biriya biyoga by'ibifuro bituma ngenda nzana inda nini, ukabona nyine inda iri kugenda ibyimba, ukaba wagira ngo umuntu arwaye urushwima, cyangwa ukavuga ati ese uriya muntu aratwite, bimeze bite? Aya bose uruzi se kubera ko umaze iminsi utaka umutwe, urwara umutwe, izo nzoga nazo ntabwo ari nziza ku muntu ukunda kurwara umutwe. Nzanze ngo mpite amazi menshi. Cyangwa uze ubundi uzanazireke, ujye winywera fanta cyangwa amazi cyangwa ji. Se Marigari, muri iyi stress mfite imeze gutya koko, nuko kwiheba, ubona ntamunywa agacupa ubu ngubu naba ntekereza gute koko? Se basi inzoga zimara stress cyangwa zirayongera? Oh baba baba baba, inzoga zimara stress cyane, ndakumenyesha ko yamba ntanywa inzoga. Shaka ibi bintu byo guhuma byazari, ngira ngo mba nanatoraguye amashashi gusa. Aho kuvuza ibyo bintu uransetsa, ejo bundi nari ndi hariya hepfo kwa Manase, nsangayo wa mukecuru ukunda kwibyinira za ndirimbo zo mu kabari. Noza uriya utuye munsi yuko bagashira bakajya n'inde. Wa undi mugufi gutyo uringaniye. Bamwita Sinibuka ukuntu yitwa. Niba ari nanjye bijya binshaka ariko niba ari kecuru, ni mama kecuru, ni ibintu nk'ibyo. Nsanga arimo arabyina, noneho yandaye uza afite yaguye hasi gutya, arimo arayicugusa akayicugusa akayicugusa akongera akagwa, niba yari yasinze simbizi. Hari umwana w'umusore, niba ari umusore akaba aramweguye, bakongera bakabyina bakabyina akongera akagwa, nasetse numva ndapfuye. Uriya mukecuru niko yimerera iyo amaze gusinda. Umva arasetsa mana yanjye, yabyinaga akizunguza akizunguza, noneho hari aho yaguye wa musore wari uri kumutera nawe araza ahita amugwa hejuru, ndavuga ati no. Byansekeje ndavuga. Uriya. Uriya ntarahuma, buriya nakundaga kumugurira agacupa tukisangirira. Ni umukecuru w'umugwa neza, iyo yanyweye arangwa no kwibyinira, agatigisa amayunguyungu, agakaraga umubyimba. Njye narumiwe. Bose wongeye kubaho rwose. Ariko rwose ariko hari Eko yayimereye ndi kuva kera, kandi ni ibya kera cyane. Yansekeje, imbavu zenda gushya. Tukiza gutura ahangaha, nkimara kubaka ino tukimukira hano, nakunda kumugurira agasetse. Ubwo Marigari, ni wowe wateruye inzu gutya? Urumva ukuntu wasetse, wahanishije inzu wayiteruye, undi nawe akakwakira mwiriwe ariko. Ese shera, shera, shera! Oui chéri. Njye sinumva ukuntu umara igihe kingana gutya utaba mu rugo. Bite chéri? Aho uziye ese? Sarebye sawa chéri, umva ukuntu kaba kateruye inzu akagashyira. Niko shera. Si ubwo iyo uyu nguyu agusekera iruhande gutya yasamye, nawe ukemera, ubwo wowe uba utekereza iki? Mbere na mbere shera, uturutse hehe? Iminsi ngaho utaba hano, aho utahije kuduha amategeko. Mu by'ukuri shera, ibyo bintu birakwiye? Iyaba nari ngumye naho narindi. Wari uri hembese ubundi? Ariko iyo utuma iminsi umwe ugashira 2, 3, 4, 5, uzi ko nirwariye, wumva nta n'impuhwe ugize byibuze bwariye ngo ugire n'impuhwe zo kuvuga uti umuntu ari mu rugo yarahumye, ntabasha no kwikura aho ari. Ubuse Margarita aramutse adahari byagenda bite? Se ndaguma hano ngo nkukize? Ndaguma hano ngo nkuvure? Ku Margarita, urumva n'urwo rurimi ubwarwo, umva n'urwo Margarita ni ubwarwo. umuntu witabaza mu kiganiro cyanjye nawe. Ubu si iki ni igiki? Kwanza nikagenda Shera, nave imbere. S'il vous plaît, utazafata uwo mwana uko ubonye. Uyu si umukozi ahangaha, uyu ni nk'umuvandimwe wanjye, niko nabivuga. Iyo atahaba ugatinya ukanta mu nzu jyenyine umunsi umwe, 2, 3, 5 undi mu nzu jyenyine, aho ubungukiye uje utwuka inabi. Ndakubajije ngo aramutse adahari nabigenza nte? Haba hari undi no si ni kamara be. Umva, reka nkubwire ahantu, umva mbega wari wabona ahantu baroba ifi bagahita bayotsa mugahita muyirya? Dore inzoga we, za nzoga ziza zaka zimwe ndende zigura 500. Ariko hano yewe Kigali ntiturya pe. Mbega Dubayi, mbega ibi. Uvuye Dubayi? Mvuye Dubayi, nagendaga mu modoka nziza. Be hano muri iyi sara abantu barekura amafaranga, ureke bano bo muri Kigali bazubaye, arekura icuma akumva yahiye. Nose ubu twebwe Dubayi uvuye bitwunguye iki? Ngombwa bibungure se mwebwe? Ngewe ibyanyu birandeba. Njye Ubu ntayameze uvuye Dubayi. Ndishimye, narabyinnye, naranyweye, nabonye ibintu. Ubwo rero nawe wajya guza urata za sambusa zawe ngo bakorera hehe mu mujyi ngo ziryo, uzi ibintu nariye? Ariko sheri, ubu kuba narahumye bwa rimwe ntibyatumye mfata ukanjugunya nk'ujugunya ibishingwe? Ariko se ubu wagira ureka gukabya nakujugunye? Ukansuzugura. Si wowe ureba iki, umureba iki da? Nkaho uba wicaye Shera, muri unteye salon. agahinda, Ese uyu nguyu yagiye unteye yicara agahinda. hasi, ubundi uba wicaye muri izi ntebe uzimaramo iki? Shera, s'il vous plaît, aho tujya kuvuga uwo mukobwa nabi. Ese sheri, niwe usigaye unsuzuguza abakozi? Shera, nahumye amaso, ntabwo nahumye umutima. Ndagusabye, aho uvuye mwaba amayoga ngo agenda yaka simpazi, reka gutesha umutwe Margarita. Ese ubwo umuvugira? Nakubajije ngo haramutse adahari umuntu naba mbayeho? Waba ufite ubundi buzima ubayemo? Wanshubije ngo haba hari undi, wowe yabazanywe nande? Yamuzanye igihe cyo kuba wabuyereye. Shera, iki nagukoreye ku buryo umfata ukangaragura, ukangira gutya, ukangira nk'ibiryo by'ibiheri? Nari umugabo wihaye, naguhaye ibintu byose nari nshoboye kuguha, ntako ntakugize, naragufashe nkugira umwamikazi w'umutima wanjye. Icyo wanyituye urakizi, wanyivuyemo, yivuye inyuma nk'inopfu. Unyega ko ndi umugabo uri aho ngaho utereye aho ngaho nk'uruhu rw'imbwa, ujya wuntereraho indirimbo. Ariko nawe ni mushima da. Nese uba ngo turebane muri iyi nzu tuzabaho ute? Iyo nawe wirirwa wicayemo n'izadutunga. Uzanye iki se? Mvuye Dubai, wemenya ko mvuye Dubai ibintu byabo birashyushye, haba abana beza, abasore beza, abagabo barekura amafaranga. Dubai mana we. Ariko Margarita, Ako Margarita mwitabaza mu biki? Margarita, niyo mvugo ubwayo urayumva. Erega yigiriye icyiza, asigaye akuramo na bya bitambaro by'akerekana imisatsi aho ka usigaye udefiriza. Shera, mbabarira ndagusabye, wimunga kabiri, ibyo wankoreye birahagije. Wampaye urw'amenyo, unyambura kimwe cyose nari mfite. Napfuye amaso, ntabwo napfuye umutima. Kandi igihe nikigera uzavuga uti bimenya, gusa uzabyuka bitagifite igaruriro. Ibyo ni bya bindi bategesha abantu badafite iyo bava n'iyo bajya. Shira amagambo yawe ndayahaze, nta kintu cyane nongera gushaka gutega amatwi. Margarita, igihe ni iki ngiki ngo amarira yawe ahozwe ku maso. Shira nawe ubone ko ibintu byose bishoboka. Abarira ibiki? Margarita, nabyo ikindi kundi inyuma yanjye. Ni ibikize ko sisi. Margarita, uri kurira. Margarita, ni ikize. Uraritwa ni iki? Margarita, nguki Shira uramukurira imisatsi kubera iki? Margarita, hako uyu mukobwa nari nzanire za mpapuro zanjye navanye. Ubu aririjije, arifasha, aririjije ngo mukuriye imisatsi. Shera, njyewe mukuriye imisatsi. Shera, mbabarira utabyukiriza kamere. Inzu isigaye iberamo n'ibintu nazi ngewe. Umuntu arikungura akiriza ngo bamukuriye imisatsi. Wifuza iki mu by'ukuri? Ujye wasuzuguza abakozi mvuga warangiza ukabavugira. Ubuzi ibintu aba ari gutekereza wowe. Wowe urabona ukiri umugabo ufite ijambo, jya uryama bakugaburira umwe usinzire nk'umwana. Nta jambo ugifite muri uru rugo. Oya, nuko umbwiye nta jambo gifite muri uru rugo. Ufite siriya ukora iki? Uribuka ko nagukuye imbyara kuyobeye? Wankuye se nta maguru nari mfite, ariko uzayigeza aho ungejeje. Nawe nawe agenda aradaga, wajya ugenda neza. Kira boss bihereza uwo mugore. Ni biki kwa muganga zanande? Ubu nabona amafaranga bakeneye yo kukuvuza aho biba bigeze. Kaza se birashoboka muganga yarebye iki? Urareba? Arareba. Yarakize. Ko madame, wari uzi ko mbonyemo kabwana iri aho ngaho? Mbe warebye ryari? Narebye ryari? Abagabo barasimburana iwanjye. Urareba? Sinyira umugabo mu rugo niko yivugiye. Uri kundeba? Arewe. Wakigoryi. None aha ngaha sohokera mu nzu. Mbe warebye ryari? Margarita wigira ubwoba nta kibazo. Aho narebeye hose ntiyakureba. Icyo nshaka ni ugutumuka nsohokera mu nzu. Shira waranyeretse bihagije. Wanyeretse umubanyi bwawe. Maze kingana gutureba. Are. Ngaho igihe maze icyo. Wari ubizi ko areba? Wari ubizi Margarita? Wari ubizi ko abimisha? Wari ubizi ko umugabo wanjye areba wanjye? Gasiya y'umugore, indaya Gasiya. Guma! Tangisha kamera kumira. Nta kintu kibi nigeze nkora. Arewe! Uwinjiye, usohotse, unyura ku mubyimba. Umbwiye ngo iki? Sinyira umugabo muri uru rugo. Ni umwana urerwa. Ukaba siba buba, toka kure. Genda buba. Toka ko. Ngira amacuho. Ndabe gusohoka. Genda mba. Tu. Nari ko Ibyangombwa birahagije. Wanyishe mpagaze wa mucu wowe. Be nukuri nari Fata ko genda. wawunyita rero. Toka pale. Be nukuri wambabariye kuko ushe wambabariye kuko nta kintu kibi. Waramfatiranye ibyangombwa urabizi. Be nukuri mba. Wicara kurwara nk'inda wakigoryi. Dore ye, dore bakipfukamisha giteka mitwe. Enda bumba. Terura, terura agasiga. Nyinisha. Terura genda. Be wambabariye. Shera wakurikiye. Naje kukureba. Urakora iki muri iyi nzu? Undeba mu iki? None asohoka. Be nukuri basi banza unyumve. Basi mbere yuko nsohoka banza unyumve. Shera ibyo wankoreye urabizi. Unyicura urubozo, unyicira kurwara nk'inda. Urashogoshoka ugarutse muri iyi nzu. Ni kuri shiri, ni kuri ibintu byose naguteye mbabarira, ni kuri. Out. Ura Soka bumba. Ni ukuri yaranshukaga, ni ukuri nta hantu mfite ho kujya, nabuze ahantu ho kujya. Basi mbabarira nongere twongere tubane. Uri igitambambuga. Baragushuka umugore mu rugo. Kazana abagabo butitsa bakabasiragira mu nzu yanjye, munyinda ku mubyimba ntanarahumye. Ni ukuri uriya mugabo nyine aho ari menya yari yarankoze pe, ni ukuri kandi yabizi ko mukunda. Ni umwe se? Ni babiri se? Ni batatu se? Sinzi umuntu waje, ashobora kuba ari umuntu waje. Si uwo nguwo munywa, subiza ndi kukubaza. Umugabo wazanye muri ino nzu ni umwe? Ni babiri? Basi wibabara, basi mbabarira. Ndakubwiye gufunga uwo munwa none aha ngaha, subiza icyo nkubaza. Be ni ukuri ndagukunda. Ni abagabo babiri bazanye muri ino nzu? Ukuri sinzi ikintu cyashoboka. Subiza icyo nkubaza kumva. Ni abagabo babiri bazanye muri ino nzu? Ni batatu? Ni bane? Wambabarije. We, tuzakunyisha bakukura amenyo. Toka pale. Be ni ukuri wambabariye. Ziba, genda bisi. Icucu wewe. Umva ibyo Ndakubwiye ngo n'ikindi gihe. Ibyo wakigira byose, iyi mitungo turayifata. Hare we. Ntabwo nigeze nsezerana nawe bitch. Wasohora n'imbwa, wasohora n'ihene, turayifatanyije. Oho, hatumuka jya kwa abagabo bagutunge. Icucu. Ndoya nkwera muri uru rugo n'umunsi n'umwe. Icucu gusa. Kasi. Tuzayigabana ibyo bigira byose. Kabwira shira kigoryi. Tugifitemo uruhare. Ibyo wigira byose amategeko arahari, tugifitemo uruhare. Wowe urajya he? Urajya he? Ariko sinjya mbura ibiba Marigari uri kujya he? Navuye mu rugo urarwinjira. Uko narusohotsemo niko nawe uzarusohoka. Uri kujya he? Njye bakubwiye ko nkiba muri uru rugo rwawe. Hanyuma se nimba utarubamo uri kujya he? Wabajije umugabo wawe akubwira ko nkiba muri uru rugo rwawe. Marigari wimvugisha amagambo menshi urumva? Utagira ngo ni bimwe nakubombarikaga. Ubu ngubu nta mikino wanza uri ku iranze uko ari yanjye n'umugabo wanjye uri kwendamo kugera. Nje gufata imyenda. Wayisigiraga iki? Iramya yawe wayisigaga muri ranzu ngo imara iki? Wayisigaga mu nzu ngo imara iki Marigari? Ubona wigize umwere ureba ibitakureba, ureba ubuzwa buri kimwe cyose cyaberaga mu nzu, wigira umwere kumbe urakagome mu mutima wawe. Ndakagome se nakoze iki? Sunsenyeye ngagenda. Sibyo? Genda urwubake maze ibyo nabonye wowe ugenda ubibone. Ese madam, ninjye wagusenyeye, ninjye wazanaga abagabo, ninjye wagusenyeye, ninjye watahaga amajoro, ninjye wagusenyeye. Uriya mugabo wawe igihe yahumiye wigeze unamwitaho na gato? No kunyuranga iby'abagabo. Marigari niwe usigaye umbwira gutyo. Niwe usigaye umbwira gutyo. Wanjijiwe. Nakubwiye ati uru rugo ni urwanjye ndacyarufitemo ubure. Utabona narasohotse naragiye ugire ngo nta burenganzira nyirufiteho. Genda utore biriya byawe byawe. Kwanza sohoka umvire mu rugo singushaka hano. Genda. Madam, reka nkubwire. Uzongera kuzamura urushyi ngo ugiye kunkubita. Iyi ni last warning. What? Uzongera kuzamura urushyi rwa kabiri, si unkubise rumwe, urwa kabiri. Ibizakubaho ni njye nawe. Marigari ntigira uri gutunga ukuboko. N'urutari urwo ntarugukubita wanjijiwe. Wese umaze iki? Urabona umariye iki ku buryo wumva kugukubita ari ibintu birenze? Njiji gusa. Umva. Ese ubundi icyizere wagikuye da? Genda sha, ibyo nabonye genda na maze ibyo nabonye ubibona. Urandebera da, uri iki se? Uba umaze iki? Nta soni gusa. Marigari, bite byawe? Utambwira ko wari ishira numvise hanze. Ese urumva undi yaba ari inde niwe? Ahubwo se ko yasohotse yifotomba, ubundi mwari muri mu buki? Uramuvuna mu ituma Marigari yantesheje umutwe wajyana igatumwa. Ngiye kuba mbona araje ngo rwose ngo ntabwo twatandukana, ngo ntafite ngo nawe ajya. Urabona cya kigoryi yajyaga agateka imitwe ngo ni cyene wabo. Cya kindi yitaga Ntuza Munere Rudoviko. Kiriya ngo noneho aransekeje ngo aragiye ngo ajya kumureba ngo amubwire ibyamubayeho, ngo namunaga hanze, aramubwira ngo niba se umugabo wawe ngo byagenze gutyo, ubwo ngewe wazangenza ute? Harakihinduka. Agatirwa akazana kubimbwa ibyo bintu. Ngo nimubare ngo ngire bamwe hano. Musohoye nabi ndabona ndakwiyamye. Ngo mbyumvishe ndi mu gikari numva kisaza hanze. Kiriya kigo yazagaruka hano bamuvuna mu guhita azambona. Shabos uzurushya nkubise. Arankubise, arantuka, ariko buriya mwubashye kubera wowe arambabaje. Shararatinyutse aragukubita. Buriya mwubashye kubera wowe, ariko ndamubwiye ngo umunsi yongeye kubitinyuka azambona uwo ndi we. So mvuna mu tutamufashe mu bukuru mukubita amenyo ya Marina. Cya kigoryi ariko azambona uretse. Bose buriya mwubashye kubera wowe. Cyagiye. Yagiye. Aho ndi kuri Marigari, uyu muntu ko ibyo yankuru bizi, ntiwashaka kimwe mu rugo. Ndakubwiye ngo arambabaje, uzi urushya nkubise ariko nurako rwanishushanyijeho hano. Shera hari igihe azaza aha ngaha azanye bwa bugoryi, nkamufata aramenye yose nkayahungurira hasi. Ngira akazi gusa. Bose rero urabizi ko tutabanye nabi, urabizi ko twabanye neza kandi ndakubaha, ariko narinje gutwara imyenda yanjye kugira ngo nigendere. Kuki? Narinje gutwara imyenda yanjye kugira ngo nigendere rwose, kuko ntabwo nasigara mu rugo rutakirimo umugore. Se Marigari, kuko kubizi ko twabanye ukaba nk'umwana mu rugo, kuzi ko wisanzura muri iyi nzu nk'uko w'iwanyu, Marigari tuba wagenda kuko bikagenda bite? Kuba urugo rutarimo umugore nta kibazo. Urumva? Undi nkaho waba iwawe, nkaho waba iwanyu. Hagati rero ndumva nta mpamvu yatuma ugenda mu by'ukuri. Hari ikintu uza Margarita kindi waba undega wenda cy'ikibazo? Rwose nta kintu nabura murega, nta nacyo pe, waranakoze waranafashije muri ubu buzima, ariko nanone naricaye ndatekereza nsanga ntabwo byaba ari byo. Ahubwo wenda icyo nagufasha mu buryo bwo kubona undi mukozi kugira ngo mube muri kumwe agufasha. Margarita, ndagira nkubwire ko nta hantu wajya, aha ngaha ni nk'iwawe. Margarita warandwaje, twarabanye. Margarita rwose tuza. Ikindi uri umugore ntazagukange bayikaragasa kuriya, uriya si umugore w'isezerano. Urumva rero Margarita nta mpamvu yabura gupapye rwose, tuza genda wongere wigire mu turimo twawe bisanzwe, nzaguhemba uko bisanzwe, tuzaba uko bisanzwe. Kandi Margarita buriya rega hano nagukunze kuko wambaye hafi pe. Rwose Margarita ntabwo wagenda, kwa rwose wibitekerezaho ntabwo wagenda, ntabwo bishoboka. Margarita. Margarita. Karame. Margarita. Karame. Wambereye imfura igihe nari naramaganywe n'ikigwa kurwara nk'indabyo bagina ku mubyimba. Wambereye umukobwa w'imfura byatumye tumara ngukunda, akaba ariyo mpamvu Margarita niteguye ko urugo ari ugomba kurutahamo, kuko niwe warubayemo mu gihe cy'amakuba, ugomba no kubamo mu gihe cy'ibyishimo.